Reka nawe. Nakumvishe, nakumvishe, ndi kukumva. Ngwino mu butware bwanjye kwa mitima. Kutaza uragenda, uragenzwa n'iki? Muraho bantu bakuru. Muraho, muraho. Uragenzwa n'iki? Witwa nde? Nitwa Solange. Solange, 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 vuga izina rya Kinyarwanda. Mukandutiye. Icazwa ahangaha, winyicara umagara hejuru. Mbwira ikibazo ufite, uragenzwa n'iki? Ikibazo se? Wowe wa muntu Nahise wongera nkubona rwose. Ibyizere birahari ko murakira. None ufite inzoga y'abakuru? Inzoga se? Inzoga irahari. Irahari? Yego. Yego. None mbwira muri make, ikibazo cyawe ni iki ushaka ko tubikora? Nyine urabyumva, umugabo wanjye yararwaye. Ariko nubwo yarwaye, hari intezi yabiteye. Byagenze bite? Mubi wabo yewe. Ndimo ndakabona akantu kari aho ngaho kadafatitse. Uri kubona na hamwe hatambitse Ndimo hacura. ndakabona ni akantu kari aho Ye, ngaho. naho None ngaho. mbwira. Ndagira ngo Bigende gute? mumumvurire rwose. Urashaka ko tumuvura? Mumuvure. Reka muzane. Umuzane? Ndamuzana. Umuzane. Guma muzane, guma muzane. Kiriya ni igiki? Kiriya ni igiki? Kiriya ni igiki kiri kuza? Ayiwe, kiriya ni igiki? Kiriya nawe. Ngwino, umugabo wawe yarakize. Ngwino, umugabo arakize. Ngwino, umugabo arakize. Umugabo wanjye arahageze. Ese burya cya kintu cyari umugabo wanjye? Ayi wowe, ye baba we, awe. Ngwino, umugabo arakize. Ni wese. Ngaho mukoreho. Ese niwe mugabo wanjye? Yo, ni wowe we. Ubuse byagenze gute kugira ngo umere gutya? Ayi wowe, ni wowe bisi, ni wowe, ni wowe we. Kimeze gutya? Umeze gutya mugabo wanjye, ni birebire, ntawe wapfa kubivuga. Ni wowe we, ni wowe. Haguruka mugabo wanjye. Yo, nta kibazo ufite? Ntacyo rwose ndumva. Nta kibazo ufite? Ariko nanjye sinzi impamvu nabaye gutya. Yo, ni wowe bisi, ni wowe. We humura, nta kibazo mfite. Ariko si ubundi kuki nsa gutya? Kuki nsa gutya? Chérie wanjye rero, ubuzima ni bucya ukundi. Bucya ukundi, ni ukuri. Sinkubeshye, ibi bintu guhinga ndabiherukaga kera nkiri umwana niharika. Erega ntabwo ari ibintu byawe. Aho mariye gukurira ntahanganye n'ubuzima, nikinira business, none dore abisisha barampingishije. Ariko rero mugabo wawe, uko byagenda kose bizashira. Ntabwo ari ubushake. Ari ubushake. Ni iminsi igira nabi. Ni iminsi igira nabi, ariko ndagira ngo nkubwize. Ariko nkubaze akabazo k'amatsiko. Yego. Nabura buriya ubona ari uruhe ruhare rwanjye ruri muri biriya byambayeho? Nabura hari uwo naba narahemukiye akanyitura, hari ikibi naba hari uwo naba naragiriye nabi akavuga ati reka nanjye mwishyure. Urwango rw'abantu barukura he, ruva kuki? Iki gituma umuntu ahemukira mugenzi we ntacyo bapfa? Mugabo wanjye rero, iyi si twayijeho, Imana iduhisha ibanga, iduhisha kureba mu mutima w'umuntu. Wabwirwa n'iki se ko buri wese muhura akagusekera? Abo muhuye, ibibazo mwahuye nabyo twarabyumvise, nimukomere. Ahari wenda haba harimo n'abagize uruhare muri ibyo, ariko hari aho nkeka, mugabo wanjye, nubwo bimeze gutya. Uribuka umunsi ujya mu miryango y'iwanyu, waraje Igihe uranganiriza najyaga kurambagiriza wa mukuru wa murumuna wawe, yewe. Ah. Uzi ko waje ukambwira ngo baguherekeje, ngo ariko babwira uwari ubaherekeje ngo ntaharenge? Hahandi. Hahandi rwose nawe. Nanjye iyo Uribuka. mbyibutse, nanjye iyo mbyibutse. Buriya rero ntuzi ikintera agahinda? Ibintu byose twari dufite byadushize ubu, ntiwambaza. Reba, iyo mbyibutse, Solange, amarira arantera, wa mugabo we. Komera, komera, humura. Nkibaza niba tuzongera kubona ubundi buzima, bikanca. Oya, humura, humura. Niswe umurozi ku gasozi, mugabo wanjye, nakwanga. Ariko se guhinga bigiye guhinduka amarira? Ihangane, ihangane, turebe ko twabona umubyizi. Ihangane turebe ko twabona umubyizi. Ubu nyibukije byinshi. Urebye muramukazi wanjye Oliva nyange, urebye mabukwa nyange, mugabo wanjye. Bagushinja ibintu utagizemo uruhare. Ntagizemo uruhare. Ikintu kimbabaza muri ibyo byose ni uko nirutse mu bapfumu, ntihagaguza buri kimwe ngo nibura ndebe ko narambana nawe. N'imodoka Nibura yanjye barayijyana. Imodoka yo ni kera habayeho rwose. Ndagira ngo nkubwize ukuri, ibyasigaye bimvura. Ubwo maze gukira, humura. Uretse ubuzima bugira nabi, ubundi guhinga ntabwo byari ibintu byanjye. Ndabizi. Kandi Ni uwo mwana nzi guhiga amafaranga. Oya, ni uko. Kandi Imana yari yampaye umugisha. Nta nubwo nzi uko byagenze, numva nta n'uwo nahemukiye wenda ngo ambwire ngo ndamwitura. Ni buriya rero mwebwe mubabazwa n'ibyo mubona, ariko njye mba nibereye mu yindi si rwose, nta n'icyo biba bimbwiye, mba numva ari ibisanzwe. Ariko disi iyo mpuye n'abantu nkabona bangiriye impuhwe, nibaza uko nari meze icyo gihe, bikancanga. Ntabyo mba nzi pe. Mugabo we, mugabo nkunda, wanyishakiye ukandambagiza, unkunze tugakundana nta gahato, ishusho y'uko wari uri ntukayibone. Dore ndarivumye rwose, kuko ubibonye nawe wakwiyanga. Ntabwo yari wowe, wari undi wundi rwose, ni ukuri kw'Imana. Reba muramukazi wanjye Oliva anyange, duhuriye ku karubanda, mabukwe we kure kubi we, banyita umurozi. Ihangane, humura, bizashira, bizarangira. Humura, humura, bizarangira kandi byararangiye. Ibintu ni ibishakwa. Ubwiza ukuri, mugabo wanjye, Reka buriya shira, ubuzima ni bucyo ukundi. Uyu munsi uba umeze neza, ejo bigahinduka, ejo bikongera bigahinduka. Ubuzima ni nk'ikirere. Ntabwo nzi icyo Solange nacumuye ku Mana. Ntacyo, humura, n'isi yikaraga, isi irizenguruka, n'ubuzima ni uko, ubuzima Uzi tubayeho. ikintu kintera agahinda? Reba ibyacu byose. Ibintu ni ibishakwa, ntabwo mu buzima. Noneho rero ikintera agahinda kikambabaza si ikindi, ngo uzi ko buriya utazigera ukira n'akari agahenge wicayemo. Oya se kandi. Aya magambo narayumvise ndababara. Oya se kandi. Ni ukuri kose. Ubu Ngo numvaga ntabwo ngiye uzigera gutangira gushakisha ibishoro, nkongera nkiyambaza abavandimwe, hari bacuti banjye twakoranye bamenye ko norohewe nakize, bashoboraga kongera kumpa igishoro nkongera Oya. ngakora. Ntabwo uzongera gukira, oya. Oya se kandi, tugiye kumbwira ko ubuzima busigaye Oya, ngo bwose uri nzaho mu gahenge, ni ukuri pe, barabimbwiye kandi ibimenyetso bimwe natangiye kubibona koko. Ntabwo uzigera ukira, mugabo wanjye. Iki kirwanya murantabare! Oya. Ntabwo nkeneye ko unkora mu ntoki. Namaze kumenya ko uri umuteramwaku. Nshaka kumenya umwana wanjye ari hehe nyuma yo kumushimangira umuziritse nk'ihene, umugaburira. Niko, umwana wanjye ari hehe, ko amakuru yangezeho? Mbwira. Ariko se mukecuru, umwana wawe ari we mugabo wanjye, utekereza ko nzamurinda aka kanya koko iyo Oya, mbona oya, umugabo wanjye agenda kuri Mbabarira we. Umva, ndakubaza, umwana wanjye yagiye hehe, ko nabivuze agakungu k'abagore wirirwamo hirya no hino, ko nabivuze? Ariko mana we, ewe, amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Ubundi yagiye kukurambagiza aha ku gasozi, ba Daforoza, ba Nosiyata ntibuzuye. Si abana yabyirukanye nabo? Si abana yabyirukanye nabo? Ndakubaza, umwana wanjye ari hehe? Ari Ariko se mukecuru, Ari he? ngira ngo urabizi, nyuma yo gufatwa na buriya Ari he? burwayi. Si wowe waba umukururiye? Si wowe? Si wowe? Ariko nkubaza, ubundi wanyu musanzwe muroga? Ni nyoko wanyu? Ni nyogosenge? Niko, ndakubaza, biriya bintu ubundi umwana wanjye yabaye kuriya wabikuye? Urarenzwe, uhaza imitsi y'umwana, utireka musarisha. Urabeshya, urabeshya, nta nshore kuzinjiza mwa ruriya rugo. Ngiye kuhasutama mpicare. Urabeshya, urabeshya. Mbwira, oya, ntukirizwe, mbwira, umwana wanjye ari Ariko bagire ngo mukecuru, reka bagire ngo Reka nkubwize ukuri noneho, nanjye nkubwire ukuri kweruye. Umwana wawe niwe mugabo wanjye. Ese ubu njye nishimiye kuba meze uku nguku? Ariko Ngira ngo urabizi uranzi, neza ko uranzi, tumaze kujya inama. uranzi, Kuko njyewe, yari njyewe yari uranzi. yari ndinze umutekano. Ndakubaza, ndakubaza njyewe, Dafaraza, uranzi, uranzi, uranzi. Erererere. Umva nkubwire rero, Umunyarwanda yaravuze ngo inkubisi y'amabyi irayiterukiriza, inkuru z'igikuba yikururiye amakara. Uraje umbone, uraje umbone, umenye uwo ndiwe. Uraje umbone sha. Erererere. Hereza hano, iyi ni imiti y'umwana wanjye. Mpereza, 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 mpereza sha, mpereza. Ubuzima wambigize nawe, ariko noneho jyewe ndarukewe. Ariko ma, uzi yuko bambwiye ngo wa muramukazi wanjye ngo yangaje musaza wanjye, yaragiye yaratorongeye iriya? Urabeshya. Ego ko amakuru narayafashe, ariko ndamutse mubonye ntabwo yankira. Ariko uzi ko atazi uwakinisha uwo ari we? Ariko se buriya aratuzi? Ntabwo atuzi kuko Musaza- uwo noneho musaza yiyamenya wanjye. yiyamenya akamenya njyewe uwo ndi we. Kunkinisha ni nko gukora mu jisho rya Sakabaka. Ndamwereka, ndamurahiriza iwacu. Ariko se ubu ngubu urabizi koko Oya, ibintu yakoreye arambona musaza wawe? Arambona, aramenya uwo ari we. Uriya mbwakazi ngo ni Solange. Ngako Yesu wanjye, iriraje noneho. Iriraje sha. Erega nta soni. Dore ukuntu Akaba kipfushagijwe. Yabuze itumbitse. Uwakareba akagira ngo ni akantu. Ubwo se uje gusuhuza nde? Nibyo wakoreye Bebe, nibyo wakoreye musaza wawe. Dore uko akanura. Ese ni ibiki muko? Niko. Muramukazi wawe, ariko se twaya nako ntabwo ukiri muramukazi wawe, ariko sura koko nawe nizera ni ibiki wamukoreye? Rebe. Ubwo se wabonye kumwangaza, ubona kumwangaza yuko ari byo byiza? Erega umva nkubwire. Ubwo ariko ye, Oya, ntukarire, ibibazo ntugatere zitanu iseseme uri kurira. gutera iseseme Nta soni. hejuru y'umwana w'umuntu. Niko, kubundi yari yavuwe yakize, ubundi yongeye kugenda ati Eh? Nase ubundi yamuvura agakira kandi abana nawe erega araroga. Ariko yewe, ubwo se uri kurira? Umva, ariko se mwana wa simperuka kenda Reba mama. umwana wanjye akiri Mama barampamagaye ngo nazane ntahe. hano. Hoya, nibi byose Nazane. nabizana. Vanamo N'izi nkweto nazikuremo. vanamo, vanamo. Umusaza wanjye n'ibyari yarakuburiye. Oh, shit. Nta soni, sigara inkwazi z'ibintu zitana no kurira. Nta kuntu arimo aratera imbabazi, Mama, arimo ngwino aratera twigendere, mureke. iseseme Mureke. hejuru. Ngwino twigendere, mama. Umugabo wanjye twashakanye dukundanye ararwara, nta ruhare nabigizemo. Uru rugo ndarureka, mbese ndabigenzane we? Ayowe, umugabo wanjye twashakanye dukundana, tubyarana abana bane, nta kibazo dufitanye, ariko mu muryango nashatsemo ibibazo, ndabona bibaye ibindi.